Buri wese arakunda, buri wese abakeneye gukundwa, gusa ko abantu abakeneye gukundwa ntabwo ari ku rukundo abakeneye guhabwa barubona. Muri Menya Byose ya none turavuga ku mpamvu abantu batagukunda, tunavuge ku bintu bitanu ugomba guhagarika gukora niba ushaka ko abantu bagukunda. Ikintu cya mbere ugomba guhagarika gukora ni ugutegereza ko abandi bantu bagukunda ngo ubone kwikunda. Nta muntu n'umwe wagukunda mu gihe utikunda, nta muntu wakuzuza mu gihe utiyuzuza, wowe ubwawe ugomba kubanza ukikunda. Mu gihe utishimiye uwo uri we ukaba utanikunda, nta muntu wundi uzagukunda. Wowe uri wowe wahozeho mbere yo guhura n'uwagukunda, ntabwo uba wiye wihuje n'undi muntu, kandi ubuzima bwawe buzakomeza no mu gihe umuntu yaba atari mu buzima bwawe. Bityo ugomba kwikunda na mbere y'uko hagira ugukunda. Ikintu cya kabiri ugomba guhagarika gukora ni ukwiyoberanya. Wowe wereka kwigira utari we, urukundo rwa nyarwo ntabwo ruzaza mu gihe wihishira. Kwiyoberanya ntabwo ari ikintu kiramba. Wowe gukunda gukunda ukwanga bireke, reka kwihishira muri Snapchat. Wowe gukunda gukunda ukwanga bireke, mu gihe uzaba wowe ubwawe hari icyo ubura, hanyuma ukiyoberanya ngo bakunde utari wowe, uzabyicuza. Uzagukunda ntabwo azaba akunze wowe, azaba akunze wowe wa feke, azaba akunze wowe wihinduye. Kandi kwihishira ntibiramba, ejo bundi azamenya wowe wa nyawe, ubundi birangire. Wowe uzagukunda azaba akunze wowe, uyu kandi niwe ukeneye mu buzima bwawe. Rekera kwihishira mu gapfukamunwa, reka kwambara iyo myambaro yongera ingano yawe, reka kwihishira muri makeup, reka guhinduranya umutima wawe wa nyawo, reka kwihishira muri Photoshop na Snapchat. Ba wowe uzagukunda gukunde, uzakwanga zakwange, aho gukundwa n'ukunze wowe utabaho. Ikintu cya kane ugomba kurekera gukora ni ukwihisha. Nta kintu na kimwe uzabona mu buzima bwawe mu gihe uri kukihisha, nta kizaza mu gihe uri kugihunga. Niba ushaka ikintu ugomba gutinyuka ukigaragaza. Ugomba gutinyuka ukajya ahagaragara, ukareka kwihisha. Ibyo wibwira ko uri byo birangira bikubayeho, niwumva ntacyo uri cyo bizarangira n'abandi babibona uko nuko uba uri cyubacyo. Tinyuka wigaragaze, ureke kwiheza no kwihunza, utinyuka urwanire ibyo wumva ukwiriye, nta kabuza bizagufasha. Ikintu cya gatanu ugomba guhagarika gukora ni ukutihesha agaciro ukwiye. Ni wowe ushyiraho ibyo ugenderaho, uhitamo uwo muzahuza. Ntukajye wakira ibyo ubonye byose ngo ni uko utari kubona ibyo ushaka. Oya oya, tuza ntakikwihutisha. Ntukavuge ngo ubuze icyo ashaka atore ibyo abonye. Jya ureba ku mico y'uwo ushaka, ube nawe nk'uwo ushaka. Ibi bikurura ibibi, ibyiza bikurura ibyiza. Kandi na mbere yo gushaka ibyiza jya wibaza ubundi utubundi, njyewe ndi mwiza. Urebe niba imico ushaka mu ushaka nawe uyujuje. Ibyiza ntibizakwemera uri mubi, ibibi byo bizakwemera mu gihe uri mwiza. Gusa mu gihe uri mubi, ibibi nabyo bizakwanga. Rero jya wibaza uti, ubundi ko nshaka umuntu ufite imico myiza, ubundi njyewe ndayifite. Bizagutegeka gukora cyane, ube umuntu mwiza. Rero ba mwiza kandi ntiwakire ibyo ubonye byose. Ikintu cya gatanu ugomba kurekera gukora ni ukurangwa n'imico mibi. Hari imico mibi waba uzi ko ufite ariko ukaba warayakiriye, ukaba wizi neza ko nta cyiza cyayo, ariko kuyitsinda bikakunanira. Imico uzi ko itagufasha yicikeho, ibuka ko ubuzima buba bwiza iyo ucitse ku mico mibi ukiga imico myiza. Cika ku mico mibi yose waba ufite, ibintu byose byabigusubiza inyuma ubicikeho. Niba ushaka urukundo rwa nyarwo, reka ubuzima bwawe bumurike. Rangwa n'imico ushaka mu ushaka, iyubake bikoreho akazube nk'uwo ushaka, yuba indorerwamo y'uwo ushaka. Cika ku mico mibi, cika ku ngeso mbi, muri gutsinda umwijima. Ba mwiza uzakurura beza, kandi ntuzibagirwe ko nta muntu n'umwe uzagukunda kugeza ubwo wowe ubwawe wikunda. Iki kiganiro cyitwa Menya Byose, ni icy'Isaniro, urubuga rw'abashaka ejo heza. Ngendi Berarime, ndabashimiye. Buri muntu wese yifitemo imbaraga, buri wese yifitemo ububasha, ububasha bwo guhindura isi. Izi mbaraga ariko kugira ngo uzikoreshe uba ukeneye umusemburo, kuko umusemburo iyo ubuze izi mbaraga zipfa ubusa. Nk'umusemburo wo kubyutsa ububasha bwa buri wese agahaguruka karabagirana, impamba y'ubuzima ni igitabo ukeneye mu rugendo rwawe. Impamba y'ubuzima ni igitabo cyanditse mu Kinyarwanda, gikubiyemo amasomo, amayeri n'amabanga yagufasha guhirwa mu ngeri zitandukanye z'ubuzima. Ni igitabo cy'Isaniro, cyanditswe nk'impano igomba kuba impamba y'abashaka guhirwa mu ngeri zose. Iki gitabo wakibona mu buryo bw'ikoranabuhanga cyangwa se ukakibona giprintinz. Twandikire kuri WhatsApp 0788163038, cyangwa twandikire kuri email ariyo isaniro@gmail.com, cyangwa udusure kuri wa eshatu akadomo
icy'Isaniro@.com. Kuva twatangira kugeza uyu munsi, Certified Builders Limited twafashije benshi mu mishinga y'ubwubatsi. Twafashije leta, twafashije ibigo byigenga, twafashije imiryango idaharanira inyungu, twanafashije abaturage. Imihanda twarubatse, inyubako twarazizamuye, ubujyanama mu bwubatsi twarabutanze kandi turakomeje. Niba nawe ufite umushinga wari wose w'ubwubatsi ushaka gutangira, Certified Builders Limited irahakubereye. Wadusanga kuri wa@certifiedbuilders.rw, telefoni 0783 96 203, email certifiedbuildersrwanda@gmail.com, cyangwa se ukadusanga ku biro bikuru biherereye mu mujyi wa Kigali. Certified Builders, the best quality is our priority.